nyuma za radiyo rumuri reka twongere tubahe ikaze kandi tuganire ku ngingo ikomeye kandi twabateguje ingingo irebana n'akarere ka repubulika ya demokarasi ya kongo akarere k'uburasirazuba aho nk'uko nyine tubizi ndetse tumaze no kwivugaho mu kiganiro n'abatumirwa ko ari akarere kariho ibibazo ako karere rero mukurikira imbuga nkoranyambaga ahantu twese dukurikira ibikorerwa muri kare ya karere ariko tuvuge ku byerekeranye n'ibihabera hano kuri radiyo urumuri iyo tubazaniye amakuru tubazaniye amakuru atarayo ntabwo tuba tuje kuvuga amacumu hano ntabwo tuba tuje kuvuga uburyo wabarwana akarere bafashe akarere batafashe uburyo twebwe ibyo ngibyo tuba dusanga ari ibintu byumvikana hirya no hino iyo tuje hano tuba tubazaniye amakuru mudashobora kuba mureba twebwe turi urumuri tuba tuje gushyira urumuri ku bintu biri hirya y'ibyo mwebwe mureba biri hirya y'ibyo musanga hirya no hino ku mbuga cyangwa se bigenda bikicikana ahangaha mu muhanda cyangwa se muri za telefone zacyo uyu mugoroba uyu mugoroba ntabwo yibaza ibibazo byinshi cyangwa se mubona ukuntu ibintu bimeze abaza rero bafashe iyi ntwaro barwanya umwanzi umwanzi wabo ni yewe makumyabiri na gatatu yiyita yewe makumyabiri na gatatu kandi iri mu ruhu rwa rdf cyangwa se ayo makumyabiri na gatatu ari uruhu imbere ari ingabo z'u rwanda ibyo ni ibintu radiyo urwanda radiyo urumuri reka amahereza za radiyo rwanda kandi muzamu bireba ni ibintu radiyo urumuri itaje kubabwira ni ibintu mpamvu n'umuryango w'abibumbye ni ibintu mpamvu n'impuguke ibyo ni ibigaragara ariko ibitagaragara ni ibihe ibigaragara ni uko iyo abaturage bariya za leto mubona amashusho yabo hirya no hino bafite intwaro bakajya kurwanya ingabo z'igihugu ingabo z'igihugu cyabateye cyateye igihugu cyabo arizo makumyabiri na gatatu nk'uko tumaze kwivuga imbere harimo ingabo z'u rwanda aradiyefu ukibazo utese ingabo za z'igihugu cyabo efe ari de zo ku zitarwana zo ku ki bo oke harimo ibya diporomasi nk'uko tumaze kwivuga ariko waza iyo barwanyi bo muzi yuko byatangiye barwana hagati yabo bapfa ibi abandi bapfutu abandi bapfa wageze ku butaka bwange abandi ngo bafite ubutaka bwabo abandi ngo bafite intara zabo abandi ngo bafite gurupama zabo abandi ngo bafite ibyo turabibona nyuma yaho haza kubaho umwuka wo kugira ngo noneho barebe mu cyerekezo kimwe batere barwanye umwanzi uturutse hanze ni ibintu abantu twese twashimye tutibara noneho ikibazo kirakemutse ndetse ibyishimo bikunze kubaho abantu benshi bakunze kwishima ari abanyekungo ndetse babishyizemo icyizere gikomeye cy'uko koza arendo ubungubu yatangiye umuntu atazi iyo ijya n'iyiva ubungubu ifite icyerekezo irwanya ifite umwanzi izi iyo ireba neza kandi ikindi ni uko yashyizeho uburyo bwayo bwo kurwana za ifite uburyo bwayo bwo kurwana ifite sitarategi ifite za takitike zayo ifite ntabwo isobanya ahubwo ndetse usanga umwanzi we ari usobanya ariko waza barwana nk'igisirikari cyabugize umwuga kidasobanya kita ibyo turabigarukaho mu kanya ku buryo ndetse byayiteye no kuba bigaragara ko irusha imbaraga abo barwana dukurikije uturere bagenda babambura mwagiye mubikurikirana buri munsi nubwo bacitse intege bakagaruka inyuma akarere bavanye mu mwanzi umwanzi akagafata uyu munsi mwumvise ko hari utundi turere abazi gusoma igifaransa mwabonye ndetse ngenabibye mu kinyamakuru cya roni cya radiyo ya oni nkuko eh, mubizi bizi radio okapi eh, eh, le lendo, prene, kichanga, eh, ni ikinyamakuru cy'umuryango zirangabo za unesco aho bavuga ngo nor kiv lewazalende ropren le controle dontroeduniparti do kicanga inkuruyari yasasita eh, n'igice eh, ubundi amakuru avuga yuko ngo wongeye kugarura uturere dutandukanye eh, bari baravangwemo na makumyabiri na gatatu hirya hejuru ndetse leta y'u rwanda n'abayivugira n'abayogeza bo baraserebuye bakabukoma bavuga ngo makumyabiri na gatatu ngo yongeye kuba kubamenesha ngo ariko abakurikirana ibiganiro by'amakuru ari hirya yandi twagiye tubagezaho twabwiye ko emu makumyabiri na gatatu cyangwa se ikiyitaho emu makumyabiri na gatatu kibawe mu na aradiyefu leta y'u rwanda kagame nyakunze kwita amaguru ya sarwaya impamvu murayizi yabuze uburyo bwo gushyigikira yawe makumyabiri na gatatu yageze ahabura uburyo uburyo yarawuze tubabwira n'impamvu yabubuze tubabwira n'ukuntu yo makumyabiri na gatatu yatangiye gushakisha hirya no hino mu ba mu madini muri ke muri ba ariki bishopu byonyine cyane muri ba muri ba muriya mudamu wagiye ejo bundi ibyo ni ukuri mujye mu madini yo muri amerika mu gihe mu madini yo muri za Tanzania n'ahandi aho muzasanga hari amadini yitwikiriye ibintu cyangwa se mu muri uganda kugira ngo barebe ko bashyigikira bashyigikira iyo bazishyigikiwe n'igihugu kigaragara nk'u rwanda kugira ngo ibyo bibazo ntabwo biba biriho ibyo ariko byerekeye amafaranga n'ibikoresho barakennye emu makumyabiri na gatatu yarakennye amakuru y'aba emu makumyabiri na gatatu abasirikari barimo batugezaho nuko bafite ibibazo by'imibereho twari babwiye twari mu biganiro mu bisubiremo n'ukuntu basigaye barabaye ingabo zo kujya kwiba no gusahura ndetse bagacikamo n'ibice kubera ko batumvikana no muri ibyo bisaho babigirana bibazo ubwo bukene uko kubura imfashanyo twatumye babura n'imbaraga za gisirikari imbaraga za gisirikari ku buryo ndagira ngo mbabwire amakuru avuye muri ba mu bantu bo mu miryango ya hariya muri noti bari bamwe mu baza baratubwira bati makumyabiri na gatatu iyo turi kurwara nayo dusigaye tuyirusha amasasu ni ukuvuga ngo isigaye ijya kurasa isasu yaribaze ndetse buriya bagiye biruka ntimugire ngo ni ikindi nuko basangaga ubwo amasasu bafite atarwana muri iyi minsi kuva ku itariki ya mbere y'ukwezi bagiye bavanwa muri turiya duce tugeze muri makumyabiri n'a ntiwibwire ko ari uko nta kindi babuze ubushobozi waza arenda usibye ko ni umutima wabo bawushyize hamwe bagafata icyerekezo kimwe ariko bafashe na sitarategi imwe bityo bituma babona umwanzi wabo bakabona n'ibikoresho babonye kubera uwo mutima wabo babonye uburyo babona ibikoresho ibikoresho nibo barabifite bihagije buriya nubwo bavuga ngo hari igihe ngo babuze uburyo ibikoresho ngo bibatinda kubageraho ariko biratinda iyo bitinze biba biri buze barabifite rero ubungubu niyo mpamvu twavuze twandika umutwe w'ikiganiro tukavuga tuti wa zarendo basigaye ni impamvu ki basigaye barusha ingabo za aradiyefu y'ibihumbi makumyabiri na gatatu imbaraga izo mpamvu nizo turi kubasobanurira bafite ibikoresho bafite ubushobozi burusha hari amakuru amwe ntari bubabwire ariko nzi iyo mvuze ni barusha makumyabiri na gatatu ibikoresho ku rugamba ni uko mba nabihawe mba nabihawe n'umuntu w'ibirimo ntabwo ari amakuru aba yagiye anyura ku mbuga nkoranyambaga ntora ntora gura ntabwo ari amakuru ntirwa nta n'ubwo ushobora kwicara hano mu nyahimbi ntabishobora gute ibyo ntabwo ntabishobora ntabwo ndi umuntu wawe undi ubona ibintu ntazi bati rero iyo turi ku rugamba dusanga tubarusha ubushobozi ibyo bigaragarira mu bikorwa ngira ngo ntawakwirwa wakwirwa wabihakana yabareba nibura n'ibikorwa bihari ariko hari ikintu gikomeye cyane nacyo nemererewe kuvuga hano kandi wenda mutabona mutabwirwa cyangwa mudasanga hirya no hino amakuru mfite nanavanye kure ntabwo nayavanye muri congo gusa navanye mu gihugu cya kure ndetse no muri congo ariko nyine kuko ngewe nk'uko nabiyabwiye nabasobanuriye metodoloji z'ubushakashatsi nkora ngenda mpuzamakuru nyasobekeranya kugira ngo ndebe icyo aza guhuriraho impamvu ikomeye cyane barusha makumyabiri na gatatu aradiyefu imbaraga wenda nizo ntwaro n'ubwo bushobozi yego ariko igituma baba bari kubakubita rwose wababugana ni ngo bari gukubitira abantu mu kadeyi ni uko ubu ngubu uburyo bari kurwanya intambara bameze nk'ubashyira abateramakufi babiri kuri rwa rubuga barwaniraho umwe ukamwambika igitambaro mu maso yewe n'ubwo afite imbaraga nyinshi ukamwambika igitambaro mu maso noneho ukaba ngo ntibarwanire kandi undi we areba ese bizagenda biti ureba azajya akubita wa wundi nubwo afite imbaraga ntikigange ariko na wa wundi mutoya azagira ahagiture hasi kubera ko we abaza aho gikubita abazaho areba abazi aho nicyo kikubita mu mwuka gikubita hanze gikubita ubusa iyo ni ishusho nshatse kubaha iyo amakuru mfite hari uwo neza kubivuga muri kariya karere kari imirwano ndetse si ko ku no hirya yako no mu bihugu byo hirya yako hariya muri kariya karere by'umwihariko avanze turi kumwe ahangaha mbibabwire mbareba kuko amakuru njyefite hano n'ibimenyetso ndabifite kuko iyo abantu bambwiye amakuru cyangwa gutyo baba banyizeye ariko nanjye ntabwo mbizera ku buryo bworoshye ibimenyetso wese mbagira ngo mbabwire yuko amakuru nyayo yizewe ni uko kariya karere karimo iriya mirwano ubu ngubu n'urushishi ruhari muri kariya karere urushishi rutuzi wenda iyo urebeye muri microscope cyane ukarugira runini uba burya urushishi urugera akantu k'akarizo ariko n'urushishi ruri muri kariya karere iyo ruzunguje akarizo karwo barakabona kariya gashishi kajunguza umuriso ni ukugira ngo mwumve mwaze gukoresha umwarimu mwaze gukoresha amashusho kugira ngo abantu bumve icyo bashaka kuvuga ni ukuvuga ngo hariya nta mirimetero n'imwe itarebwa nk'uko mundebwa uko ngoko ndetse no hirya kugira hirya mu bindi bihugu bituriye kariya karere ka kuburasira zuba bwa kongo mu imirwa hari umwezi uwo mwezi ariko ubonwa na ba nyiraho ubonwa na ba nyiraho ntabwo ubundwa na bose mbona bwe ni mushyirateramakofe babiri kuri inoza umwe mu mufungi amaso undi n'ubwo yaba afite n'umunyanyenyeri mu murekure eeee bazalendo barareba ariko ngira ngo no ku rubuga rw'imirwano ngira ngo mubara byumvise aho bariya abantu uriya ruhande y'urundi barwana n'abazarendo bavuga bati batuzengurutse eeee ku gasozi hejuru tubahunga mu kumva ngo bamanutse mu ishyamba bagwa mu gico ngo bariya ba emuventuro rdf bamanutse mu ishyamba bagwa mu gico banyuze hariya bava ku mupaka w'u rwanda banyura ahangaha banyura ahangaha eyo makumyabiri na gatatu ibyo byose iyo irabibona nako makumyabiri na gatatu wazalendo ubungubu bo bareba n'urushishi ruri hariya muri kariya gace bahawe ubushobozi bwo kuburubona iyo ruzunguje umurizo iyo rero uvuga ngo uzajya kurwanya wazalendo we ugenda gutyo kuko abahaye abazarenda kubona ibibera hariya bapfutse amaso birinda ubushobozi abo barwana bo kubibona ubu rero ikiriho hari uwo mwabonaga gahunda ibiba ntimushobore kumenya ikibiri inyuma ikintu gikomeye nicyo ngicyo ikindi kandi bafite n'ubushobozi kubera za mpamvu nababwiye ko ugiye mu nkambi zazaye mu makumyabiri na gatatu bafite ibyo kurya bibagoye aho babahanga amafaranga barimo amaguru ya sarwaya nabo barumiwe intwaro noneho babateje isi bateje amaguru mwarabyumvise abyumvise igihugu cy'isibika cyateje isi maguru hasi ari guha kiti nta muntu n'umwe ugomba kongera kumuha intwaro kuko kumukomanyiriza mu byerekeye iby'intwaro ntabwo ari bo bamukomanyirije ku bwabo bonyine biriya bintu iyo babikoze nayo babwiye insibika zifite amaboko agera kure hirya no hino n'inshuti z'insibika zose zihita zihuriza aho ngaho amaguru yose arwaye ndababwiye ko afite ubwoba bw'uko yatanga n'isansi rimwe yariha muri emu makumyabiri na gatatu ku ejo ashobora kubura ibyo kurisimbura icyo kiriho ntabwo ari ikintu gishyashya mabwiye kuko ni ibintu biri hanze byavuzwe byatangajwe ibyo rero kuvuga ngo eo makumyabiri na gatatu ee yabonye umusada w'abasirikari ee ejo bundi nibyo ariko turabigarukaho ndetse tubisanisha n'amakuru avuye ee ari hano avuye mu gisirikari cy'amaguru y'asarwayi murabyumva neza eee nkumve n'icyo abagiye bajya gutanga umusada ibyo bahuriye nabyo mu nzira kubera iki musubire ku byo navugaga hashize iminota ibiri hariya wazarenda ubu ntabwo bagenda buhumye baba bazi aho bajya baba bazi icyo bakora ubuza wihishe ngo unyuvangura unyura mu gashyamba bakubitana na bo hasi aho ngaho ukabereka ukuntu ukuntu bahageze ibyo rero ni nibyo baba iteramakofe ibyo ni byo bisobanura ruyarugamba niyo mpamvu navuze nti ntidahera ku makuru mfite mbasobanurire ibyaruyarugamba uburyo rumeze ntabwo mbabwira ngo uwo yarwanya ni uyu uriya yagize iteye ari muri kariya karere n'u usibye ko byose biba biri ku ikarita kubera ko nashatse ko twihuta ibiganiro byacu byabanyije iki ngiki byatinze mbona hari amakuru menshi nta ndi bugerageze guhina ndagira ngo mbabwire yuko bikomeje birya bikomeje birya bariya bari gukumira kuko kugeza ubu ngubu mu makumyabiri na gatatu rdef bagerageje kurengerwa na na bariya bakontenja bari b'abasirikari ba airtel abanyakenya abanyayuganda reka bari bo tuvuga iyo badajya hagati aba ntabari ibindi ubungubu ikindi kandi ni uko biri mu makuru na yo navanye kure burya ameza y'isibika iyo ziyariho zikora ibyo zikora zikavuga za paraningi zazo ariko hari utwo zigenda ziduterera ntabwo rero bariya bahagarariye bahagaze hagati bakingira makumyabiri na gatatu ntibizabatangaze ejo ejo bundi batakibikomeje cyangwa se bibacitse bikabananira ku buryo bizabamo ntabwo nkuzi ariko ntibizabatangaze ibyo bintu bibayeho vuba ibi ni ibintu bikorerwa ahandi bikorerwa kure nigeze kubabwira hambere mbabwira ni kayinerugaba na se mbahawe amabwiriza n'isibika mbabwira ziti mwebwe tubashyizeho ijisho haramutse reka da bati uganda ni aradiyefu uganda ni ni barafatanije uganda ariko ngewe nkundi gihe nkundi igihe kubera ko kimfasha amakuru nyabona mbere ngewe ntibabwira mbere ikintu rero kimfasha iyo nyababwiye hari abavuga bati uriya muntu ibyo bavuga ni ukubeshya hari abantu wenda baba bifitiye ibintu bavuga ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se ku bintu bya kera bigeze kumva cyangwa bigeze kumenya bakagira ngo ibintu ntibihinduka ibintu birahinduka rero igihe ko iyo kije kijya mu ruhande rwanjye kikabisobanura ubu ngubu niba hari umuntu uherutse kumva kayine rugaba cyangwa se muri muriya rugamba n'imyitwarire yabo murabibona ko yahindutse harimo ubusambo bagenda bakora abantu bake bari muri ziriya ngabo za uganda bagenda basahura bashaka nabo ni hahandi barimo abajura n'amabandi bakajya kwiba imbaho cyangwa byinshi ariko ibintu bitagira aho bigeza ruya rugamba nta nubwo bizarubangamira kuko eya amabwiriza yaje mu kanya twavuga ko ejo bundi zarangiza igihe cyayo kandi ko batazaki izayihita itaha ntabwo rero biriya nabyo bifite icyo bigambiriye ni ukuhabwira ngo mure muzinga ibyanyu mureke ako karere sa kanyu hakorwe ibiturutse ahantu igihugu cy'insibika gifite amashami gifite inshuti gifite aho insibika zinyura mu nkoni zo mu ishyamba zinyura yewe muriro wo kurahura hazarenda ko hari igihe bashobora kuba barakubitanye n'umuriro insibika zikabatiza umuriro barahura undi akaba nta muriro afite noneho zikaba abazarenda bakaba banatwika ubungubundi bahanganye ibintu nk'ibyo ibyo hari n'abamama kuri nyine munsi bikaba bakurikiye ibiganiro bya radiyo urumuri n'ababwenge murambeye nshya bati bati turakubere n'ibyo dupfura mu nzi ndimi z'amahanga tubikora mu kinyarwanda nta ni nta n'intero n'imwe ushobora kuvuga kuri radiyo urumuri twebwe tutazi uko ubivuga twebwe tuba turi kubyumva mu ndimi zacu none se usobanura gute ko muri nasiyozine umuryango w'abibumbye aba ari inama buri wese abyumva mu rurimi rwe cyangwa icyo twebwe ugasanga tubuze ibikoresho ni ukugenda tukumva radiyo urumuri rayivu mu rurimi rwacu nk'ahari ibyo bintu byanayibwoba ndavuga ni karabaye ikintu cyiza ni uko bati dukunda umurongo gore kandatandukanye ntandukire gato dukunda umurongo wa warangire urumuri mwebwe icyo tubakundira cya mbere ntabwo muri ku ruhande rw'isi ku ruhande rwa maguru yasarwaye umuntu wese dukeka ko ari ku ruhande rwa maguru yasarwaye ubu ngubu twebwe n'umurizo waciye ubisibika akazi nkuru ntabwo dushobora mwebwe tuzi ko barambwira bati mwebwe nta nyungu zihariye mubifite turadi urumuri nta nyungu zihariye mufite mwebwe impamvu twiteguye kubaha amakuru ni uko mwebwe iyo tuyabahaye aba ari inyungu z'abanyarwanda tuzi ko ayo makuru agiye gukoreshwa mwebwe rero kuko mbona amakuru hano hari abagiye bavuga bati wizerwe ute kuki ubwo babavunguriyeho ntacyo mvuze kuko hari ibyo ari amakuru menshi ndashobora kuza mu mvugire hano ayo mvugira hano nayo mba nemerewe ntabwo amakuru bampa mirongo cyenda na gatanu ku ijana ushobora kubivuga ibyo mvuga hano ni bike bitageze no kuri gatanu ku ijana mbafite ariko niko bigomba kugenda hari n'ayo mbafite bakaba bati ntuyatangaze nkabwo ni ko ariyo yagaragaza ibi ariyo yavuga ibi yakangurira abatiduhe igihe tuzakubwira sinzi wenda babisubiza ku meza yisibika zikabiganiraho ariko bati amakuru tuyabaha kubera ko muyakoresha neza ibyo rero ntabwo nababwira ntacyo mubwiye ntakwara ugutandukira gusa nababwiraga ni muri uganda iyo baza kuba bari muri rura rugamba tuba tubona igisirikare abasirikari ba uganda baza kururwanamo nta musirikare w'u rwanda urwana mu ruhande rwa mu makumyabiri na gatatu ayo ni amakuru nzi banyibwirira kuko hari abavamo hariya bibananiye cyane cyane muri iyi minsi basigaye batoruka kubera inzara ariko hari abo haba hari eee nawe si ibyo wabashatse nawe nisi ntu wowe uriya ari hariya ajya guha amakuru uriya ari mu gisirikari cya maguru ya sarwaya ni uwacu ajya guha amakuru nawe ajya kubwibaza umuntu ntese bite ati nari mbizi kuzaza kuzaza ntibarirambwiye ko nzakubwira ni uko ibintu bikorwa nkoramutima za radiyo urumuri hano tugira ikintu cy'ukuri tugira ikintu cyo kuba ukuri no kubereka ibintu byose ku mugaragaro ntabwo tuba dushaka ko hari umuntu ukeka ibi ukeka abiriye ukeka abiriya cyangwa se wumva ko ibingibi dushobora kuba tubivuga hatarimo ukuri cyangwa se hatarimo ikintu bishingiyeho cy'ikimenyetso cyangwa reka ntihute rero kubona ngo tugere no mu byerekeranye n'igisirikare kizibika aho ubu ikiganiro mbanakise kurwanya kugeza ku wa nyuma kuko amaguru yose arwaye aherutse gushyirwaho igitutu aherutse gushyirwaho igitutu ngo atange ejo bundi musibo muri iki cyumweru hagati barebe abantu ko ari we wabashoye mu rugamba nta mafaranga ufite nta mafaranga ufite nta musada ujya gutanga nta basirikari ugomba kohereza igitutu cyaje kimeze nabi ari igitutu navuga ko cyariho cyarimo shantaje ntudashyigire abariya bantu ari we wabohereje hariya avuga ati nta mafaranga ufite nta mafaranga ufite ohereza y’abasirikare Abasirikare rero bagiyeyo umusiriju ni abasirikari bavuye mu gisirikari kuko bose tugomba kubita abasirikari mu gisirikari cya maguru ya sarwaya cyihariye nk'abadikita bose abanyagitugu bose mutekereze ku banyagitugu b'abanyafurika hirya no hino mu buryo biba bigenda iyo agiye kubona ageramiwe afata igisirikare cy'igihugu akagicamo kabiri agafata igice kimwe n'abibonye muri kongo muri kugwa mareshare mbuto mbibona ku bantu bose abanyagitugu bose bagiye kuvaho afata igisirikari akagicamo kabiri akarema igisirikari cye yewe hari abagiha imishahara y'umurengera icyo gisirikari cy'uwo munyagitugu akagiha umushahara w'umurengera akagiha avataje cyangwa se ibintu byo kuzihimba imbazamusiki cyangwa n'ibindi bintu byihariye bibanezeza igisigara kindi cy'igihugu kigasigara hanze maguru yasarwaya ko ari byarutse gukora ariko ntibyarutse gukora afite ku basirikari uko bahoze bose ari ab'igihugu yafashemo yewe ni bake cyane nta n'ubwo bageze kuri batanu ku ijana abagira igisirikari cye ashyiraho komandoma ashyiraho ku buryo nakenera abasirikari icyo azajya ababwira badashobora kwanga ntiyagire aho umusirikari cyangwa undi muntu umuteraho rwaserera ahamagare muri ba basirikari be baze bamurinde cyangwa bamurwanya yiteguye ko igihugu igisirikare cy'igihugu gishobora kumurwanya ariko aravuga ati abasirikari bangiye ba mubaraka n'abandi yashyizeho avanyeho abandi bari abasirikari b'igihugu bakora ikinyamwuga baravuga ati nzahamagara mu baraka n'abasirikari be bari yanamuhaye baze barwanye abongaho ngicyo icyo ngo nterekane kiri mu gisirikari cya maguru Sarwaya ni nabyo byatumye amaguru yasarwaya bamushyizeho iyo shantaje ejo bundi bavuze bati nta kuntu bariya basirikari ba makumyabiri na gatatu n'abandi turiya tundi tuba twagiye dutaruka bashyiraho igitugu bari kurwana muri muri congo bagiye gushyira nako bashyize bamukuriye shantaje aravuga ati mubaraka mubaraka yari muri etiyopiya noneho babwira abandi bariya abo hasi ati mwohereze vuba mwohereze vuba y'abasirikare ndakubwiye mubaze kubona ibintu wenda n'abantu bashobora kwibonera kuko nababwiye ko hari hacanye amatara ariko amatara aboneshereza bamwe abandi bakaguma mwijima ariko bazababwira yuko bamanukaga nubwo haba ari nijoro barabonekaga kuko ayo matara acanye hariya aboneshereza ababaza arendo na nijoro aba yaka mu gihe abandi bo bari mu mwijima nubwo hari abaje nijoro baguye mu bicu mubaze mubaze niba hari ugira ngo ndi kuvuga ibintu by'ibihimbano mubaze abantu bari hariya ntubaze abantu bari hariya bakaza bazi ko nta bababonye abantu bababonye bamanuka mu birunga bamanukanaga udukaracinikovu ntumbwire namwe abasirikare bajya kurwana n'iriya ntambara bakamanukana udukaracinikovu kugira ngo bajye kurwana mu miringoti warwana mu miringoti hari abantu bakureba gute wowe udashobora kubona byaba indi by'abateramakufu umwe bakinze igitambaro undi we ntacyo afite umuringoti agusangamo nicyo kiri kuba nicyo cyabaye umuringoti bagusangamo niba akanatsindikwaho bakayikwambura wagira amahirwe wasiga ni uko benshi bahasize ubuzima muzu mubare ndashimira garisondodiye ubu wanyandikiye ati mutabarize ababyeyi b'abanyarwanda bari guhamba buri munsi kandi kagame avuga ko u rwanda rutari kurwana muri congo none se abantu turi guhamba buri munsi bari kwicwa na malariya icyo ni ikibazo cyiza muvandimwe gariso dodiyeri aho ngaho muri guhamba muri guhamba ariko abo muri guhamba ngira nyirango muri iyi kiganiro wabumvise ntabuzi niki kiganiro ntari kucyita ku rwanda kugeza ku banyuma mbwira ukuntu waba ufite igisirikare ushaka kujya guha umusada icyo bamaze noneho wowe ukoherezayo abandi mu zindi muri za kondisiyo nazo zaba abandi bamaze ntundi se abagabo ubundi bazashyira nk'uko abandi bashize bajyanye ikisi aya enisiteyi ni umuhanga niyo waba ati umuntu ukomeza gukora ikintu kimwe akagikora mu buryo bumwe yizera ko umusaruro uhinduka ubundi buri gihe uko kandi yabikoze ku buryo bumwe yagikoze uwo muntu ni umusazi aba mbere barahashiriye kuko bari kurwana bafutse amaso nta n'uko bashobora kuvugana n'abandi mwumvise yuko babuze ngo umusada wavaga ibyiza bagomba kujya hirya no hino aho babaye bashobora kuvugana ntabwo baba bazi ko uwo mudasada bawukeneye ariko abandi bo barwana nabo bo bavugana bazi aho bariya bari bahareba aho hagati haruguraho hepfo aho hari abaje barya bamanutse muri iryo shyamba ry'aho ngaho bagasanga abandi barabateze abandi bo bakagwa mu cyo kintu kubera ko baba bafite amaso afunze amaguru ya sarwaya akumva ko yongerayo kohereza abandi ingabo za maguru ya sarwaya zose zizarinda zishira azoherezayo zipfa zityo azoherezayo zipfa zipfo azoherezayo zipfa zityo kuko aho zaba zijya kurwana zizasanga zirwana n'abantu bazireba bo zo zitabareba ubu niko ibintu bimeze ntongere ishimangire ko bafite ubushobozi buke ibyo si si ibanga nta n'ubwo ari ubigisha ubigisha nyumaka kuko uburyo bataratambye uburyo bagiye mu madini uburyo bagize bate uburyo batatse uburyo bavugije indi urubati rero nubu bari gutaka bari gutaka uko wazarendo bagize wazarendo ntarabuze ngo bavuye muri hariya kicanga tuvuge wazarendo bo bavuye basa n'abari kuvugiriza ntiryo tuzaba twahagarutse uduce bavuyemo kubera bavuga bati nta bikoresho dufite bihagije babaga bazi ko nibucya bagaruka cyangwa se nyuma y'iminsi ibiri kuko bazi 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 uburyo byifashaho inyuma kandi niko biri kugenda niko biri kugenda nababwiraga nabasomeraga inkuru ya yanditswe n'ikinyamakuru cyizewe kiriya cya nabiberetse cya cya okapi urubuga ngo reba azarendo yanditswe saa sita n'igice uyu munsi reba azarenda ropereni rokontorore de nturo herini paritidekijaga bizajya bigenda kuriya ariko nk'iyo bongeye kuhafata reba azarenda mutekereze ko abandi bahava ari uko bahazigirijwe abafite ubushobozi ntabwo bahava bahava kubera ikigora ko bataba bazi ibiri kubaberaho baba bafunze amaso abandi bo babareba ntibabazi ibiri kubabiberaho ubwo rero bagafunyamo bakiruka ariko muri uko gufunyamo bakiruka imirambo hari n'amashusho ari gusirikira kuri za ku mbuga nkoranyambaga mwayabonye ntabwo ari ukubeshya nabira ntabwo ari mu etaje nibyo garisondodi yavugaga abagera mu rwanda bahamba nkenerwa nk'abarwayi wenda baba bajyanye ariko abandi batakarayo babifumbire y'ibyatsi byaho n'ibiti byaho bo ubu rero nta njya muri make uko ibintu wewe mutabona hafi aho ngaho mutabona mukabona ibintu biba mukibaza uburyo biri kuba n'impamvu ntimubimenye hariko nuko bimeze iyo ugiranye ikibazo n'isibika iyo ugiranye ikibazo n'isibika uba ufite ikibazo gikomeye cyane maguru yasarwaye aya yaciye umurizo w'insibika wenda avuga ati wenda maguru yasarwaye akavuga ngo ariko umurizo wawe nyonara ubasubije ntabwaho mpamvu aha nigeze ko bacira mubibuke neza umugani we akayongweye akayunguyu ni akanyamaswa gafata inkoko kakazirwankana kakajya kuzirya bakagahindura mu rugo kagacikana inkoko noneho kayunguyu kajya kwiba inkoko karayicakira kari kumwe n'akana kayo akana k'akayunguyu nyina iragamutse ngo n'umwana wanjye tugende njye kukwigisha n'uburyo nawe uzajya wiba inkoko akayunguyu gafata inkoko iratatse bakavugiriza induru bakirukankaho n'imyambi bakarasa bakavugiriza induru bati ngo ngako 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 akana k'akayunguyu naho ho kari inyuma ya nyina noneho akana kananirwa vuba rero ariko mama rwose inkoko yabo wayitaye tukiruka tukigendera bakatureka bakaduha amahoro nyina wakayongera yibwira ati erega mwana wakwe nyinota erega mwana wanjye inkoko inkokora yabo nayitaye ahubwo ntago aho kange bashaka kuko ako kanyamaswa kakajya kuba nk'ubugondo gafite uruhu rwiza ubwoya bwiza hari benshi rero n'ubundi abazi nayababona kuko iyo bakicaga barakabaga uruhu rwako bakarugumisha bakarutaka mu mazu uruhu rwako rero baranarugurishaga nk'aho hantu harabaga hari nk'abazungu cyangwa iki bakarugurisha rwarahendaga rwaguraga amafaranga meza noneho rero ni n'ubu kaba kakataye inkoko yabo ariko baragakurikiranaga kugira ngo nibura bagafate nyine uruhu rwako bazarugurishe bakica bara niko rero akayunguyu kasobanurira umwana wako ati ega umwana wanjye nushaka kurya azamaguru twiruke ati nkuko uyu mbona iyo nayitaye ahubwo icyo washaka ubungubu ntagahukange maguru yasarwa rero nawe hari umurizo w'insibika yari yaribye muri iyi minsi businge yari yanabishyize hanze ati umurizo w'insibika twara utwaye noneho baravuga bati muri zo waba use ntitwabasubije muri izi kandi ziwufite ntabwo twaba ni wenyemaro ugasanga barataka ngo gusaba badukurikiyeho iki kanya agahu agaho barabisobanuye mu biganiro by'abwo ukuntu abanyamerika bafite manuel bafite gide yukuntu bakemura ibibazo by'abantu babashimutiye abantu b'ibyihebe ku buryo bafata abantu b'ibyihebe bishimuta abantu ntabwo rero ko ari uko baba bagaruje abantu babo ko biba birangiriye aho ngaho no ahubwo biba bitangiye aferi bitangiye none ho sasa kuko bakora ku buryo utazongera gushimuta ari ababo ari n'abandi bose hirya no hino ku buryo baguca kuri uwo mutima wo gushimuta ntibyo biroroha utuyungwe nabwiye ko hari desike yashyizweho iyo maguru yasa arwaye kwiga ku bibazo bye insibika zikavuga ziti oke amaguru yasa arwaye ari kuri ibingibi oke amaguru yasa arwaye ashaka kurwana muri kongo ari kurwana muri kongo oke kuko insibika ziba zaramwe tuzigira umuturanyi uzatuyoberaho tuzakurya tuzigira inkoni nziza mu ishyamba uzaduca utugeze iwawe ibyo rero maguru yasarwaho aya we ntabwo abitekereza abantu ngo zibika ko nazihaye umurizo we ntabwo birangirira aho ngaho ndabona imaze kubabwira nyine ku gisirikari igisirikari cy'u rwanda umuntu wese uzi amakuru azababwira yuko mu rwanda hari ibisirikari bibiri yuko maguru yasabwa yashyizeho igisirikari cye gitoranyije mu bantu basirikari bandi b'igihugu akaba rero ari we ari gukoresha izo misiyo nk'ubu nyine bari yarashyizweho igitutu ngo ashyikire abare abantu ariko ni ubusazi nk'uko enisitini yabivugaga kubona abantu bagiye barahashiriye wowe ukongeraho abandi bafite za mbunda bagiye muri ya mikunguzi abandi bashiriyemo ubwo se ubu urebe ko abongabo bo ubohereje kugira ngo bazabigeze bati ubwo rero ehh bara nta kibazo mujye mugemure ukuntu bagenda ariko baririmba bazamura agatuza bo bazi ko nta kibazo bafite amakuru barareba hirya no hino bafite iki iki bafite urumuri barareba amaso yabo arafunguye ariko hari abandi aho bagiye kurwana bo bapfutse igitambaro mu maso niyo mpamvu n'abazahendo bagenda nta kibazo niyo mpamvu bavuga ko nubwo batakaza abantu wenda kuri za agisida ariko bo babatakaje bake cyane ugereranije n'abo barwana kuko bo baba bareba aho bajya ibyo rero nta handi muzahabera mu ni kuri radiyo urumuri kuko bisaba kuba hari ahantu ufite amakuru wayavanye nibyo mpamvu tuba dukora nk'akaganira nk'aka ngaka ntabwo bimazemo igihe hari abagiye banyandikira benshi mumbwira muti ese ko nta makuru ko nta makuru ese nsi zite mirezite ntacyo ziteganya ziri mu bikorwa bihe ngibyo ibikorwa zirimo ntabwo rero amaguru yasarwara azigera agira amahoro iyo hajemo ikintu cyo guhagarika ibikorwa by'insibika icyo gihe niba zari zigize inkoni zireka kuba inkoni zikigira amazi meza ntabwo urasa rwayo agashaka kuyavoma zikigira ifumba y'umuriro ntabwo urasa rwayo agashaka kuzirahura zikigira ibyo rero niko biteye hariya tuzajya tugerageza kubaha amakuru buri gihe uko bimeze uko igihe kigeze nk'ubu ngubu icyo twashakaga kubagezaho cyane cyane ni ukugira ngo musobanukirwe n'ukuntu wa bameze neza bumva nta kibazo bafite bumva ko bafite selifu konfidense bumva ko bazatsinda kandi koko bari munzi bari bigumye kuriya impamvu bitaguma ko uh, kuko nkuko nabwiye niba ziryangabo za east african community regional force zikomeje zi, zi kuba kubabera uh, imbogamizi uh, zizabwirwa ziza ko zigomba ku uh, guhindura guhindura imyitwarire wazarende rero n'uburyo bameze na we ni bahinduye uburyo bameze ariko iyo kintu ntabwo ntawumva icyerekezo kijyamo kuki bahinduye uko bari bameze kuki barwanaga mbere hagati yabo kuki ubusa ntibagishaka uturere ubusa ntibakigira gute ubwo rero hari impamvu yatumye bahinduka kuko niko bakimeze baracyari ba bandi ariko ubu ni inshuti bari mu cyerekezo kimwe bara hari impamvu hari impamvu bareba muri icyo cyerekezo kimwe kandi bafite misi y'imwe kandi bafite uburyo bumwe kandi bafite n'icyizere mwababonanye ntabwo ntiba byavuye ku busa nta kintu na kimwe kiva ku gusa niyo mpamvu radiyo urumuri ngeni twebe dushaka amakuru tukavuga tuti ntabwo tureba igikorwa kiri gukorwa ahubwo turareba ikibiri inyuma ikibi kiri hirya amakuru kinini byagenze biti bigenda biti kugira ngo kuko bitabizi ntushobora kumenya ibizaba ntabwoze nti igihe mbabwira amakuru mbere noneho nyuma yaho mukazabona ibyo navugaga ibimenyetso bibaye ntabwo rero ni umupfumu cyangwa umuhanuzi ahubwo ni ukubera amakuru amakuru mba nashatse buriya ikintu cyo gushaka amakuru ni ikintu gikomeye cyane ni ikintu gifite agaciro gakomeye cyane biravuna ariko iyo wabitangiye bigera aho bikagenda byoroha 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 ko amakuru aba aturutse ku meza y’insi bikaragenda yabona hano iyo hashize igihe ndavuga ntari ko ntacyo muherutse kumpimira ntacyo muherutse kumbwira bati eee bati oke bati uyu munsi urebe muri meri yawe ukomeze ucungeho imeri yawe nkabona ikintu imeri zabo ntiziba zigaragara ziboneka ngabona email utabona utasubiza utajya gute nkabona inyoherereje ibintu ni uko kuko bafite inzira isi bikazigira inzira zazo sinyuramo ibintu bitari mu nzira hitomoye ntayo makuru nagira ngo mbagezeho yuko kugira ngo umumenye ibiri inyuma ku ruhande rw'igihugu cyo kwamaguruye ya arwaye hanyuma mumenye n'ayo makuru ava mu gihugu cy'inzibika ndetse mwumve n'impamvu ibintu hariya hirya mu baturanyi bacu ibintu biri kugenda bigira bityo mwumve impamvu bigenda bityo niyo mpamvu nti ayo makuru nta handi mwayumva nta handi mwayavana kuko keretse abantu bashobora kujya kuvoma aho ngaho twebwe tuba twavomye kuko nayo ntabwo ari ivomo riha abantu bose amazi kugira ngo rigeze kubabwira mu kiganiro za tesite tesite bakorera umuntu ubona bakugerageje bakugerageje kugira ngo bakumenye kugira ngo bumve uwo uriwe bamenye ikigero cyo kwizerwa bamenye icyo bakubwira icyo baguha n'icyo bataguha ni ibintu rero bifata igihe ariko iyo byatangiye bigenda byoroha kurushaho nk'uko nawe yabwiye ni icyizere cyubakwa icyizere cyubakwa cyane kuko mbanza iya makuru niyo mbangombwa gutanga ayo ariyo mbanza iya ni sisitemu ikomeye cyane sisitemu y'amakuru yo muri ziriya sisitemu z'insibika ni ikintu gikomeye cyane amakuru bashobora kuyaha n'umuntu utazi kuko baravuga bati uriya muyoboro ntitunyuze nk'amakuru azagenda kandi azagenda afite isura runaka ni ibintu rero bitoroheye buri wese ariko Imana ishimwe mu gihe tuzaba tukibishoboye tuzaba tubagezaho amakuru nk'ayo ngayo noneho mubone urumuri ibintu bibabera imbere reka ntib dusoreze ibiganiro byacu by'umugoroba hano nkora mutima za zaradi y'urumuri numva ko bigomba kuba byabanyuze bare abasaza b'impuguke bafite intarebonye banyuze mu bintu byinshi mumva ko iyo bavuze ibyaha bakavuga ibyahari bakavuga ibyahari bakabisanisha n’ibi na biriya na biriya burya baba babizi bafite uburyo babimenye n'intarebonye yabo ndumva rero babanyuze banyuze ibiganiro batugejejeho n'iyi minota mfashe yo ngo mbabwire mbahe urumuri rw'amakuru bintu muri kubona wenda mudashobora kumenya iyo bituruka nayo ndizera ko ageze icyo icyabunguye reka rero dusoreze ibiganiro byacu hano mwakoze cyane kubamo banyanatwe kuri uyu munsi w'icyumweru ibiganiro byacu ni buri munsi ejo n'ubundi bizabaho muzagaruke twongere tubagezeho andi makuru n'ibindi biganiro ngewe ngiye kuruhuka ubwo bagenzi wanjye mugenzi wanjye ejo niwe uzabaha ibiganiro ariko baseza ntihugirane imana aho muri hose ibakomeze kandi ibadohera umugisha mu nshuti zacu turabakunda tuzahora tubibabwira aho udataha tugira amahoro umugisha by'imvura